maze iminsi ndeba divorce zihari noneho nza kugira n'umwanya wo kuzisengera nza kugira ihishurirwa muri iki kintu Imana inyereka abantu uburyo bubahaga abagabo babo batari abana byararangiye uburyo abagore bitaga ku bagabo ntibakibikora noneho rero abandi bantu batarashaka barimo barita ku bagabo babandi bigatuma amarangamutima y'umugabo ataguma mu rugo aguma kuri wa mukobwa noneho nsigara nibaza ikibazo n'umugabo cyangwa ikibazo n'umugore ntabwo nzi ko iby'Imana yasubije ari byo wowe wakumva ariko Imana yarashubije ngo impamvu nuko umuntu atagikora icyo akagombye gukora ndimo ndibaza wa mudamu we uracyakora inshingano za ngo umugabo agukunde wa mugabo uracyakora ngo umugore agukunde urukundo ni iki ese iyo umuntu yagukunda akakwanga ushakisha impamvu yakongera kugukunda urabizi ko umugabo wawe akunda kurya ibiryo bishyushye urabizi ko umugabo akunda kwambara imyenda iteye ipasi urabizi ko umugabo wawe akunda keya iyo yinjiye muri salo bamubwira ngo karibu bosi cyangwa se karibu sheri warabiretse urabizi ko umugore wawe akunda kumubwira ko ntabwo ari byiza ko umugore ava muri salo ngo ubure kutamubwira ko yashokoje neza ntabwo ari byiza ko umugore wawe yisiga ngo ubure kutamubwira ko asa neza ni byiza kubimubwira nutabimubwira abandi bakabimubwira bazatwara amarangamutima ye data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire Yesu ashimwe shuti bakunzi b'ikamba rya Karuvari TV na Hembura TV impamvu tuvuga aya macano nuko dukorana kuri Hembura TV urahasanga ku ikamba rya Karuvari TV urahasanga reka mbashimire shimire urukundo n'ishyaka mutwereka umuhati wanyise w'ubusa reka ngubwire ngo ibi bintu uzabibonera umugisha kanakira abantu bose mudukurikiranye ndabizi ko atari ubwa mbere mbonye kuri Hembura TV ndabizi ko atari ubwa mbere mbonye ku ikamba rya Karuvari TV turakorera kandi tuhagirira umugisha wo kwanyuza ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha muri kumwe rero na Reverend Pastor Steven munzi mbwiriza munzi mu bindi bintu byinshi ariko uyu munsi nifuje ko tuganira urukundo ndi umujene umumariye mfite umugore ndanabyaye mfite n'abana benshi mu mwuka nawo mbyara umubiri ariko ndumva tuganira ku rukundo ariko mbere ko tuvuga ku rukundo ndashaka ngo tuganire mu buzima busanzwe urukundo gukundana ubuzima busanzwe ariko tutagiye hanze y'ijambo n'ubundi turi mu ijambo ariko reka manze senge ngusabe gukora subscribe ngusabe gusharinga iki kiganiro nundi amenya urukundo icyaricyo reka dusenge data wadukunze tutarabo gukundwa ukatwiyegereza ukatugabiza umurimo ukaduhindura abana bawe tutari abana tugahinduka inshuti zawe tutari inshuti ndagusaba ngo uzubane nanjye kuri Hembura TV ndetse no ku ikamba rya Karuvari TV n'ahandi hose ijambo ryatambuka reka uze kuhaduhera umugisha mu izina rya Yesu amen ndasoma ijambo rito cyane riri muri Yohana ibice byawo 15 umurongo wa 12 biravuga ngo ngira itegeko ryanjye mukundane nk'uko nabakunze muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane abisi nibabanga mumenye ko babanje kunyanga abisi babanze kunyanga iyo muba abisi baba babakunze ariko kuko mutari abisi ahubwo nabatoranyije nka mu bisi nicyo gituma abisi babanga urukundo ni iki Yesu avuga aya magambo ngo ndabatoranyije itegeko mbahaye rutandi ni ugukundana ubundi gukunda ni iki ndaza kuvuga nkanjye kuko urumva ndi njyenyine simfite umuntu ndibuze kubaza gusa ndaza kubaza umutima wanjye
kandi umutima cyuzo ajye mbira nzajya nkigusubiza njyewe nekereza urukundo ko rukwitangira mugenzi wawe donc urukundo nukwirinda ikintu cyabaza mugenzi wawe Yesu yaradukunze aradupfira atanga ubuzima bwe arangije aduha icyo twari tudafite duhinduka abana n'inshuti ze tutari tubyemerewe hagati y'umugabo n'umugore bagombye gukundana gute ese iyo umuntu yagukundaga akakwanga ubitwara gute iyo wabuze uwo wakundaga ubigenza ute iyo ukunda umusore akakwanga ukumva yifite undi muntu ubigenza gute iyo wewe se musore ukunda umukobwa akakwanga ubigenza gute nakubwiye ngo ndaza kujya mbaza amarangamutima yanjye njyewe ndibuka ngira umusore ntarashaka narakundwa kandi ngakunda nigeze gukunda umukobwa noneho ndetse dusezeranya cyangwa se twemeza kuzabana bigezeho nitwabana noneho tuza guhura yarashatse naye narashatse ndangije ndamureba nawe arandeba ndamubaza ati se iyo ndeba wumva iki arambwira ngo sinjya nibagirwa amagambo wajyaga umbwira igihe cyose nabaga mbabaye mu mutima naramwenyuraga ndamubaza se none umugabo ubana nawe abasha kukuganiriza arambwira ngo nu ntabwo anganiza nk'uko wanganirizaga ariko nawe hari ibindi akora ndamubaza ati nawe arambaza sasa wowe se ibyo nagukoreraga umugore wawe arabikora wambaza ngo ibihe uwo tukikundana yakundaga cyane kumenya icyo nkunda ndi burya iki ndanywa iki ndamubwira ngo ashobora kuba adakora nk'ibyo ariko nawe hari ibindi akora noneho uyu munsi nakomeje kubaza amarangamutima yanjye urukundo ni iki ese hakundwa nde hakunda nde ese umukobwa ni ukunda cyangwa umusore ni ukunda cyangwa bombi barakunda ndibuka umunsi umwe nigeze njya muri boate ngeze muri boate ndabyina nari mfite Madrid icyo gihe nari ntarakizwa noneho bashyiramo indirimbo yizuke noneho ndayibyina ndangije mbona umukobwa mwiza muri boate urabona muri boate aba matara ashobora kugushuka akakwereka ko umuntu ari mwiza kandi atari mwiza noneho kuko nari horo cyane nimvuga horo nuko ni umuntu wanyoye agasinda agatakaza ubwenge noneho ndangije ndamureba kubera amatara mbona afite makeup idasanzwe cyane ndangije ndamwegera turabyinana tubyinanye numva uko nkoraho yari afite intoki zoroshye ono uko yankoragaho ngumva ndamukeneye birangira dutahanye ubwo birumvikana ko twagiye tugakora ibyacu mu gitondo mbiyutse murebye mu maso sanga uwo nabonaga muri boate siwo ndi kubona imbere yanjye okay. Intoki ziracyoroshye ariko isura ye mbona si nziza ndangije ndamubwira ngo taha atagira umuntu mbonana nawe maze iminsi mbitekereza urukundo ni iki umuntu ashobora kukurongora yakugeza mu rugo mwamara n'ukwezi agahita kwanga ese yaba yaragukunze uri muri buwate yaba yaragukunze muhuye mfite ikibazo kibaza ngo urukundo ni iki ushobora gukunda umusore kuko ari bogari agahita ananuka agahita arwara indwara ituma ibiro bivaho ushobora no gukunda umusore kuko akora muri kampani runaka bagahita bamwirukana urahita umwanga urukundo ni iki ntabwo nzi iyo mba mfite umuntu hafi aha mba mubajije wenda akansubiza ariko ndakomeza kubaza amarangamutima yanjye njyewe mbyumva gute njyewe numva ko urukundo rutakagombye gushingira ku kintu runaka swati numva urukundo ukunze umuntu wakagombye kuguma kumukunda uko nukunda umuntu afite imisatsi myinshi
ejo igapfuka ukamwanga ntabwo uzabukunze we uzabukunze imisatsi. Peut-être hari ikintu maze imisi nigaho ku kintu cy'ingo ingo maze imyaka icyenda nubatse urugo donc maze imyaka icyenda nambaye imbeta nanone maze imyaka cumi n'ine ndi umupastor ubwo hari n'indi myaka nabayeho ndi umuhanuzi ndi umwarimu ndi umuvugabutumwa cyangwa se ndi umusenzi ariko maze iminsi ntekereza urukundo ni iki. Ese iyo ugiye gukunda umuntu ushingira kuki? Noneho maze iminsi ntekereza iyo umukobwa umutwaye yagiraga isuku akaba azi ko mu byo wakundaga isuku yarimo iyo ageze mu rugo akareka isuku biba bishatse kuvuga iki? Ntabwo nzi icyo ndi kuvuga niba uri kucyumva. Abagabo twebwe donc hari ukundi kuntu maze iminsi mbibona iyo umaze gutwara iyo umaze kurongora umuntu kubera ko cyagiye muhura yari yishizeho make up rouge lèvres wenda yagiye no muri salo umunsi wa mbere muhura my god yarasa neza cyane bituma akurura amarangamutima yawe none yageze mu rugo makeup arayireka rouge lèvres arabireka salo arayireka kwitaho arabireka no kuko wamaze kumwambika imbeta arabizi ko wenda utajya no mu bandi bagore ariko ubwiza wamubonanaga mbere mutari mwabana uyu munsi bwavuyeho. Ese iki kintu mwebwe mucyumva gute? Ndaza kuguha urugero rumwe ari famiye imwe ndi buvuge kuri kamera tumaze iminsi tuganira tunasengana yarambwiye ngo umugore wanjye nkimushaka yari mwiza ngo ariko uyu munsi ntabwo akimbereye mwiza arambwira ngo kandi mfite ikibazo ko ejo ushobora kuzanga umugore wanjye bitanturutseho ndamubwira ngo ni ukubera iki arambwira ngo ubwiza umugore wanjye yagiraga akiri umukobwa uyu munsi ntabwo akibugira noneho mbitanganiza wa mugore ndamubwira ngo umugabo afite ikibazo cy'uko ubwiza yakubonaga utakibufite habaye iki arambwira ngo hajemo kubyara hajemo akazi hajemo n'imirimo myinshi ndamubwira ngo nubwo iyo mirimo ihari ariko ubwiza umugabo wawe yakundaga ni byiza ko ukomeza kubugaragaza kubushakisha noneho ndamubwira ngo umugabo wawe niba akunda make up akaba akunda rouge lèvres akaba akunda kujya muri salo wanyemera ukongera ukabikora wanyemera ukongera ukiyitaho wanyemera ukongera ukagira isuku arambwira ngo kubera ko mbimenye menye ko umugabo wanjye byazamutera irari ryo kujya mu bandi bagore reka nongere mbigirire umwanya. Ese madamu kubera iki wahindutse utakigira isuku? Ni uko umugabo wawe yamaze kugukunda? Ese mukobwa kuki mbere ugikundana n'uriya musore wagenda guhumura neza kuki utagihumura neza? Ese urukundo iyo umuntu amaze gukunda undi hahita hazamo umwanda cyangwa urukundo? Ok biravango rurihangana rubabarira byose n'ibindi n'ibindi ariko ndi mu buzima busanzwe bushingiye kuri Kristo Yesu. Yesu yaradukunze aradupfira ariko sindabona umugore wapfiriye umugabo sindabona kandi umugabo wapfiriye umugore kuko twe turi abantu ahubwo ndashaka kwibariza icyo wakoreraga umugabo wawe kuki utakimukorera? Maze iminsi ndeba divorce zihari noneho nza kugira n'umwanya wo kuzisengera nza kugira ihishurirwa muri iki kintu Imana inyereka abantu uburyo bubahaga abagabo babo batari abana byararangiye uburyo abagore bitaga ku bagabo ntibakibikora noneho rero abandi bantu batarashaka barimo barita ku bagabo b'abandi
bigatuma amaranga mutima y'umugabo ataguma mu rugo aguma kuri wa mukobwa. None nsigara nibaza ikibazo n'umugabo cyangwa ikibazo n'umugore. Ntabwo nzi ko iby'Imana yasubije ari byo wewe wakumva, ariko Imana yarashubije ngo impamvu nuko umuntu atagikora icyo akagombye gukora. Ndimo ndibaza wa mudamu we uracyakora inshingano za ngo umugabo agukunde. Wa mugabo uracyakora ngo umugore agukunde. Urukundo ni iki? Ese iyo umuntu yagukunda akakwanga, ushakisha impamvu yakongera kugukunda. Urabizi ko umugabo wawe akunda kurya ibiryo bishyushye. Urabizi ko umugabo akunda kwambara imyenda iteye ipasi. Urabizi ko umugabo wawe akunda keya. Iyo yinjiye muri salo bamubwira ngo karibu bosi cyangwa se karibu sheri, warabiretse. Urabizi ko umugore wawe akunda kumubwira ko ntabwo ari byiza ko umugore ava muri salo ngo ubure kutamubwira ko yashokoje neza. Ntabwo ari byiza ko umugore wawe yisiga ngo ubure kutamubwira ko asa neza. Ni byiza kubimubwira. Nutabimubwira abandi bakabimubwira bazatwara amarangamutima ye. Hari umugabo nzi akunda kwambara neza nkanjye, ariko afite ikibazo yambwiye. Nta munsi umugore aramubwira ko yambaye neza, kandi abandi bantu bamubwira ko yambaye neza, ndetse n'abakozi, ndetse n'abaturanyi, ndetse ariko umugore we ntabwo aramubwira ngo wambaye neza mugabo mwiza, sheri wanjye wambaye neza. Ariko kubera ko azi ko ari umugabo we bisanzwe nuko mbira aho ngaho, please nta muntu udakeneye kuba mubwira ko yambaye neza, nta muntu udakeneye kuba mubwira ko asa neza. Niba na pasiteri wawe abwiriza neza, jumubwira ngo ubwiriza neza. Ninde wakubwiye ko kubwira umuntu ko asa neza ari icyaha? Kubwira umuntu ko yatetse neza, uretse n'ibyo, no kubwira umuntu ngo washashe neza ni byiza. Icyumba cyawe kirahumura nabyo ni byiza. Kubwira umugore wawe ngo uyu munsi wanejeje nabyo ntacyo bitwaye. Kubwira umugabo wawe ngo uyu munsi wanejeje, please, ni byiza. Satani yafashe ibyiza byita ibibi, afata ibiba byita ibyiza. Aho kubigira umugabo wawe ko ari mwiza, aho kubigira umugore wawe ko ari mwiza, Satani ahora akubwira ko ntacyo bimaze. Uri muri iki amarangamutima y'umuntu? Ndimo ndibaza nanjye nisubiza, ariko reka ngubwire mu izina rya Yesu, niba umugabo wawe yambara neza, please mubwire ko ari mwiza, mubwire ko yambara neza. Mukecuru umwe naramukunze yari mugufiya cyane, noneho kubera ko umugabo yakundaga kwambara karuvati nk'iyanjye, kandi akaba atari bumugerere ku ishati ngo amufungire karuvati, yari yarakoze akantu k'agataburete k'akaesikariye, akakazamukaho akaringanira n'umugabo we akamufungira karuvati neza, yarangiza akamukomita ku gashya akamubwira ati mugabo wanjye uri mwiza. Umugabo akomeza agahora icyo kintu ko ari mwiza, noneho yagiye no mu kazi byakwanga akibuka ko ari ijambo bamubwiye ko ari mwiza. Uzi ko hari ibintu dusigaye dukora bigapfa kuko abacu batatubwiye ko biraza gukunda. Umunsi umwe uriya mukecuru aza gupfa, uriya mugabo aza kurongora undi mugore, uwo mugore ntabwo yigeze abwira umugabo we ko yambara neza, nta nubwo yigeze abwira umugabo we ko ari mwiza, nta nubwo yigeze amufungira karuvati, ntabwo wa mugore yigeze amuvamo. Uwo muntu mwahuye yahuye n'abandi, uwo muntu ukunda yakunzwe n'abandi, uwo muntu mubana hari abandi bantu bakundanye nawe mbere ko mubana, ndetse na n'uyu munsi bakimuhamagara. Ni byiza ko wagerageza ukabwira umugabo wawe ngo ni mwiza. Uretse n'ibyo, n'umukozi yagutekera ntumubwire ko yatetse neza, ni amakosa. None se simvuye kwiyogoshesha, simpaye se umuntu amafaranga arenze ayo yanyogosheye? Kuko nyogoshe neza. Iyo tugiye muri resitora se ntidutanga tipu? None se tuyitangira iki? Si uko duhaye serivisi nziza? Igihugu cyacu intego dufite ni iyo gutanga serivisi nziza.
kugira ngo n'umuntu w'umukerarugendo naza ajya kumbura ya serivisi. Twebwe mu Rwanda iyo ugeze ku kibuga iyo udafite viza bahita baguhereza ku kibuga. Turashaka kwerekana ko igihugu cyacu ari cyiza. Kuki utereka umugore wawe ko ari mwiza? Reka nigire mu bajene. Njye ndacyari umujene ufite imyaka mike kandi sinamyinshi. Ariko ubuzima busanzwe nanjye nkunda ibintu byiza. Ngunda gushingira abantu mariage cyane ariko umukobwa umwe yakunze umusore arangije aramu noneho ntihabimubwira umusore nawe atinda gukunda wa mukobwa ariko umukobwa we amaranga mutima ye yari yamaze kujya kuri wa musore arangije aza ngo nimusengere ndamwakira arambwira ngo nakunze umuntu ariko nabuze uko mbimubwira ndashaka ngo mbwirire imana imana igende ibimubwire ndamubwira ngo ntukamvunire ubusa fata telefone umuhamagara umusabe rendezvous umubwire ngo duhurire ahantu dusangire icyayi nurangize umubwire ko wamukunze bitwaye ikisi arambwira ngo bazabyumva bute azabifata gute azagira ngo ndinda ndamubwira ngo amaranga mutima yawe wiyapfukirana uracyari umukobwa nakwanga kwanga ariko wabimubwiye musengera musabira imbaraga arahaguruka ajya kubimubwira umusore aramubwira ngo kubera kuntinyutse ukambwira ko nkunda nanjye ndagukunze uyu munsi bafite urugo rwiza ushobora guhita wibaza ati se nimbwira umuntu ko mukunda ndi umukobwa azabifata gute ndeka ngubwire please twese turakunda nta muntu udakunda imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana w'ikinege rero nawe urakunda nanjye ndakunda ahubwo nutabwira umuntu ko umukunda ugasanga barayimubwiye uzaba utakaje icy'agaciro nigeze ngira umusore ntarashaka umukobwa yarankunze hari iwacu Brasseri iwacu ni igisenyi noneho arankunda ariko ntiyabimbwira noneho akakomeza kujya bireka umunsi umwe aza kubwira abandi bakobwa ko yankunze arangije atinda kubimbwira asanga abandi barabimbwiye ikibazo ni icyanjye si ikibazo ni iki amarangamutima wiyapfukirana urukundo ni iki kuki tugomba gukunda iyo ukunze witwara gute iyo ukunze umuntu bitwara gute ndi umupastoro dufite ikibazo cya divorce kuko ibyo umugore yakoraga batarashakana n'umugabo yageze mu rugo ntiyabikora please ndagira ngo wongere ugari urukundo w'umutima wawe ukunda umuntu mukundana ikindi iyo umugabo mwakundana agashatse undi mugore akaguta ubyitwaramo gute aho nutangira kubona ibintu utakoraga ukumva wabikora kandi umugabo yagiye iyo umugore akwanze wa mugabo we aho nutangira kumva hari ibintu wakagombye gukora mbere so gerageza utekereze ibyo wakagombye gukorera umuntu muri kumwe umukorera hakiri kare nyamara namara kuguta cyangwa se yapfuye cyangwa se mutakiri kumwe uzarogereta ndangije ngubwira ngo urukundo ni ingenzi kandi urukundo si amagambo urukundo ni ibikorwa niba ukundi muntu njyewe reka nisabire umunsi napfuye nuzazana ururabo rumpe hakiri kare wowe niba ukunda njye Pastor Steven wampaye urwo rurabo hakiri kare abantu bakunda abapfuye ugasana ikirabo cyiza ugishyira umuntu wapfuye wakimuhaye akiri muzima ikindi niba umuntu mubana ushoboye kumukorera ikintu akunda kimukorere niba ushoboye kumufata neza mufate neza imana izakugirira neza ndagira ngo mbasabe sengane nawe urukundo si amagambo urukundo ni ibikorwa ikindi icyo umugabo wawe uzi yakundaga ukaba utakimukorera kimukorere nubwo mwabyiranye gataratu ariko ntabwo amarangamutima yarangiye rero nakwibutsaga ko kubyura umuntu mubana ko ari mwiza kubyura umuntu mubana ko yambaye neza kubyura umuntu mubana ko avuga neza kubyura umuntu mubana ko aseka neza nta cyaha kirimo bimubwire mukunde mwereke urukundo gira geste ukora zereka umuntu mubana ko umukunda imana iguhe umugisha ndabizi uzambaze cyane kandi nzaguha ibisobanuro niba umukobwa niba umugore wakunda kujya muri salo bimuhe niba umugore wawe wakunda ibyo kurya musohokane niba umugabo wakunda musohokane bitwaye ikizi
nta kintu bitwaye mu gihe cyose ko ari umuntu ukunda ikintu akunda bizakunezeza. Impamvu dukunda Imana siyo yadukunze, twayikunze niyo yadukunze. Njye ntabwo ari njye wakunze Imana, ni Imana yankunze irangije iranyiyegereza. Ngifite dread sinakundaga Imana, ndari ubuzima nari ndimo, ariko Imana iranyitegereza inkura muri dread, inkura muri boite. Sinakubwiye ko umukobwa nakuye muri buwate nasanze ari mubi kubera amatara. None se umugore wawe mwabanye kubera amatara? Umugabo wawe mwabanye kubera amatara? Cyangwa wamushatse utamukunda? Niyo mpamvu wumva ari byo utamukorera. Ariko ongera ushake urukundo rutuma umugabo wagukunda. Amen. Ndagira ngo dusengane Imana. Urukundo ni iki? Ntabwo ari amagambo, ni ibikorwa. Ikindi gerageza icyo wamenyereje umuntu ukunda, ntugihagarike ahubwo ugikomeze. Ikindi uburyo wakundaga Imana y'ubuhagaritse, Imana ntiyongera kukugenderera. Iyo ukunda Imana cyane ivugana nawe cyane. Iyo ukunda umuntu cyane akubwira amarangamutima ye. Iyo ukunda umuntu cyane burereka ngo ubwire. Nukunda umuntu ntumuhamagare, nukunda umuntu ntumuhe mesaje, nukunda umuntu ntumwiteho, ntabwo yamenya ko umukunda. Niyo mpamvu Imana idusaba gutera intambwe tuyishaka, kuko nayo yaradushatse. Yesu akomera umugisha kandi Imana ikugirire neza. Ndabakunda kandi nifuje ko urukundo rugumya kwaguka. Reka dusengane Imana. Mana Data wa twese, wowe wadukunze ugakunda uyu muryango, shyigikira aba bantu bangurikiranye kuri Hembura TV, abantu bangurikiranye ku Ikamba Karuvari TV. Bari bamaze kuva mu rukundo n'abagore babo, mu rukundo n'abasheri babo, mu rukundo n'imiryango yabo. Nyemerero manuru rukundo rukomeye, buri wese akunde mugenzi we kandi amugirire neza. Imbaraga n'amavuta bigaragare ku muntu ngurikiranye, kandi umutima wari warahebye, wari warahabije, mutima wari waramaze kugira urwango uvemo. Urukundo rusage mu buzima bwe. Ngaho mushyigikire umugisha, agirire neza uwo wakunda, agirirwe neza n'umukunda. Twese hamwe turusheho gukundana, twubaha izina ryawe. Ndagushimye kubyemeye kandi kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga zihumyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.